igituma abantu bataza kugira ngo banezerwe imana nuko bamwe tubatunga intoki kubera ibyo barimo tukabacira imanza reka guca imanza ibyo ni ibya Yesu si ibyawe wowe bihorere bararike baze urashoboye ayo madwa kubwira ngo nta gushoboye uyabwire ngo nge ndashoboye na Gideon ni ko yabwiye imana ati ngewe ndi bucura ntacyo nishoboreye ariko imana amwe ngo ugende uko imbaraga zawe zingana hari giye twireba tugasanga nacyo turi cyo ariko imana yatureba ikatubonamo umusaruro wejo hazaza reka twongeye dukomere imana amashyi menshi cyane amashyi menshi haleluya haleluya nahoze mvugana n'abantu bategwe ndavuga nti mureke dusenge noneho kugira ngo iki kive mu rwego rw'urusengero tugere mu rwa stade kandi byashoboka haleluya bijya uzera rumva ko bitashoboka ariko iki mureke tugisengere imana izana amafaranga dukodesha ama stade tujye tugenda wa gatanu turamye duhimbaza imana dusenge zina ry'Uwiteka imana rihabwa icyubahiro reka babwire ngo tugende turarika abantu reka mbabwire harantu tugiye gufatira aba reka maze mbabwire muri no minsi ibiterane by'abandi ntibirimo biraba mu nsengero ubu ngubu ubu turimo turabikora mureke tuba profit sibyo none ugende wirebere babandi badasenga bakundere bakundarege ubabwire ngo mu nzu y'Imana injyana yeregirahari muze tuyipyine haleluya babandi bakunda rap babwire ngo muze mu nzu y'Imana rap zirahari shabaze duhimbaza Imana mu njyana ya rap baze tubyinerege ibyo byose duhimbaza imana imana ihabwa icyubahiro haleluya reka mbaze nahoze mbwira abantu twari turi kumwe ni weekend yica abantu weekend yica urubyiruko bagakora kwa mbere kwa kabiri kwa gatatu kwa kane bavuga ngo kwa gatanu tuzanywera he mujye mureka muze tunywere mu nzu y'imana tubyinire imana duhimbaza imana zina ry'Uwiteka imana rihabwa icyubahiro haleluya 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 none zireka abarimbyi muri hano ntarega mugira ngaha ngo tuye tuze tuzikate nga ni wumva zirahari sibyo muze injyana zarapa umukozi w'imana atujyanye muri slow sizo kwa turimo ahangaha none si ikindi niki byose haleluya muze mubararike muze tubyinire imana muze mubararike tuvuge imbaraga zima muze mubara haleluya kandi kiri icyo nshaka mureke tujye tubyina indwara zikire batarize bagusengera tubyine abantu babohoke batakurambitse ibiganza tuze tubyine umva imbaraga z'Imana zimanuke ikibazo ufite ugende cyavuyeho ibyo birashoboka mu izina rya Yesu haleluya ndu umugabo wubatse rero mfite umudamu n'abana batatu ndu umupasiteri ndu umwana uvuka inyamijyose inyamijyose njya mbwira abantu burya utazi inyamirambo arahumva bafite amateka urya njya mbwira abantu ngo uzarebe n'inkotanyi zaraje ngo dusonge mbere mpaka nyamijyose sane ngo n'ahantu hasobanutse attention mujye muhitondera aha n'ahantu hasobanutse aho rero niho mvuka rero ningera tujye kuganira ijambo ry'Imana kudeba nari umuntu nanjye w'inyamirambo nakoraga iby'abantu b'inyamirambo nanjye natobaraga amatwi umwana w'inyamirambo sindambara amaherena sibyo ibyo byose nkabikora ndi umukomisiyoneri ukomisiyona abagore n'abakobwa abandi bakomisiyona amazina mu modokari ibyo byose amanyanga menshi uva umwana w'inyamirambo sha ariko noneho turashima imana inyamirambo harimo haravuka abapasiteri inyamirambo haravuka abahanuzi harimo haravuka abaramyi imbaraga z'imana zirimo zirahagaragara zina ry'Uwiteka rigahabwa icyubahiro haleluya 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 nyamirambo yari mbi ariko wumve n'izina ni nyamirambo bisobanuye ngo n'abariyo bose twari twarabaye imirambo nta gusobanuka ntiwamenya umusaza n'umukecuru abasaza barambara poketi ababyeyi bakuze barambara minijipe na mugongo wazi na mugonda utu nta wamenyaga ko bakuze ariko uyu munsi wa none hari imbaraga z'Imana ahari nyamirambo uyu munsi ni nyabugingo semba haleluya bantu barimo barazuka b'inyamirambo we natwe twarazutse twari dupfuye tuzi ibicumura byacu ariko Yesu aratureba arabanga burya njya mbwira abantu ngo Yesu ni umuvunjayi mwiza Yesu burya ni uvunja neza cyane kuko Yesu yambonaga number one nabaga mu kabari nari umuntu mu kabari uzi kuryoshya inzoga kuryoshya nashakaga gusa amafaranga y'icupa rimwe rinyinjiza mu kabari
iri rimwe ryonyine umva itike yonyine droit d'entrée yonyine narangiza nkica mu kabari abatashe ni mugoro umva nkabaye inkuru zo muri America narahagera nkabaye inkuru zo muri Congo narahagera nkabaye nkabaganiriza we ngo bazanirinde Ah! Imana irareba iravuga ngo imana nago yakomeza gukorera hano reka ngende nyivunje ibivuga butumwa azamvugire sina ryo iteke bana ri haleluya aho nabaga nicaye mu kabari wasangaga igikundi cy'abantu kuva ibyo ndimo ndababwira buryo uzare ntago imana yakugira umuvuga tumutazi kuvuga yabazigere bakubeshye niko yagenje na Paul nta nubwo yakugira umuntu uzutora utari umunyamahane uri karamushi hanze uzareba abantu bose imana yagize abahanuzi numenye amateka yabo hanze wasangaga badakorwaho waravuga akagutuka induru zikavuga niyo mpamvu n'umuhanuzi hano na santimagira kurangura urapfuye ariko mana urabi ibyo bintu aho rero ni imana yanguyeho bita inyamirambo nyine nyami byose aho ngaho irahankura irangije iramvunjira ingira umuvuga butumwa uyu munsi ndavuga Yesu wapfuka haleluya uyu mwanya nje kukubwira rero ndagira ngo tuganire ku ijambo rivuga ngo wasaga n'umuntu arongera nkuraho arankomeza nige tujye gukomezwa n'Imana wasaga n'umuntu arongera arankomeza turasanga muri Daniel ibice 10 ku murongo wa 18 ngiye gukoresha bibilia Imana wofite bibilia yera ari kuri ubishyarwanda kirahuye kimwe Daniel ibice ku murongo wa 18 nuko wa wundi usa n'umuntu arongera ankoraho arampumuriza wari wambaye imyambaro yera arambwira ati yewe muntu watoranijwe n'Imana gira amahoro witinya komera akimvugisha imbaraga zanjye ziriyongera ndamubwira nti nyakubahwa wampaye imbaraga noneho gira icyo umbwira mwakeneza ijambo ry'Imana reka ngubwire ijambo rikomeye uyu munsi wa none ntuzongere kwemera ibiguca intege uyu mwanya ubwira umutima ngo ngende ashoboye umugabo cyangwa umusore bita Gideon yari umuntu usekura ingano yari umuntu usuzuguritse yari bucura mu muryango w'iwabo ariko Imana iramureba imubonamo imbaraga ziko Imana iramureba imubonamo ubushobozi ukomeye ariko Gideon irebye asanga nta bushobozi afite Gideon abwira Imana ngo ibyo ari byose wibeshye aho wajya gutuma wibeshye amazina ibyo ari byose nge nacyo nashobora atangira kumubwira umwirondoro wiwabo atangira kubwira Imana ati ngewe kwa idata ni Manase ikindi ndi bucuri wa kindi akazi kanjye ni ugusekura ingano rero ibyo ari byose izo mbaraga nge mbonamo nazo nibonamo Imana ibwira Gideon iravuga ngo Gideon reka kwireba gutyo hari ijisho ryanjye rikureba rigasanga urakomeye hari ijisho ryanjye rikureba rigasanga imbaraga urazifite hari ijisho ryanjye rikureba rigasanga urumunyembaraga haguruka ugende uko imbaraga zawe zingana haguruka ugende kuko urashoboye ariko Gideon akireba ko adashoboye ariko nawe uyu mwanya wa none uko wireba ntagari ko Imana ikureba uyu mugoroba Imana iravuga nawe ngo urashoboye haleluya urashoboye ayo madwa kubwira ngo ntagushoboye uyabwire ngo ngende ashoboye na Gideon niko yabwiye Imana ati ngewe ndi bucura ntacyo nishoboreye ariko Imana amwe ngo ngende uko imbaraga zawe zingana hari igihe twireba tugasanga nacyo turi cyo ariko Imana yatureba ikatubona mu musaruro w'ejo hazaza uyu mugabo Daniel Imana marayika aramusanga agenda ngo amukoraho aragenda aramukomeza aramubwira ngo mugabo ukundwa mugabo ukundwa witinya amahoro y'Imana abe muri wowe nukomere huzaniye imbaraga huzaniye ubushobozi Daniel akimara kumva ayo magambo arangije abwira mareka ngo noneho ndumva hari izindi imbaraga ndumva hari ubundi butware ndumva hari ubundi bushobozi noneho uyu mwanya wa none nemeye guhaguruka niyo mpamvu nakubwiraga mureke turari ku rubyiruko hirya no hino tubabwire ko bashoboye buryo ikibazo ni ukubaca intege ibyarimo murekere mu byarimo ahubwo umukunde cyane n'umukunda cyane azaza mu nzu y'Imana Yesu ashimwe cyane hari umukobwa wanjye naretse bita Claire ngwino hano reba Claire uriya ni umukobwa wanjye uti mukundira iki uyu reba
abize ukuri uyu ko muri abari mu nzu y'Imana Claire arakinywera agacupa yes ariko araza akambwira ngo papa wanje umva uyu munsi ntago ndi buza gukurikira nanyweye rwose ibazo ni bibazo akambwiza ukuri wanyumvise inyota ya gatabi yamufata akabara kinywere akambwira ngo dadi nagatumuye rwose nsengera uruva nkamukundira ico ngicyo ariko ntaje acika intege zo kuba mu nzu y'Imana wanyumvise bisobanuye namugize inshuti cyane mbere yo aho kugira ngo wirukane umuntu mwegera umugira inshuti haleluya mwegera umugira inshuti no mugira inshuti Yesu azamukomeza no mugira inshuti Yesu azabiguhembera haleluya amugize ukuri akambwira ngo dadi byanze narangiza nkamureka ngo ngwino tujye mu nzu y'Imana agahita azayirukanga akazayirukanga dadi byanze nakanyweye ndavuga ni ngwino agahita azayirukanga haleluya igituma abantu bataza kugira ngo banezerwe Imana nuko bamwe tubatunga intoki kubera ibyo barimo tukabacira imanza reka guca imanza ibyo ni ibya Yesu si ibyawe wowe bihorere bararike baze haleluya wowe ukabona umuntu yambaye dread uramucira urubanza we wacaje murekazi yes ni ibyo ngibyo njambwira abantu uracira umuntu urubanza ngo yambaye dread no reka maze Samson yarafite izinga niki singi ibyo byose na abanyamategeko umuntu yambaye gutya no nigeze kubwira abantu rimwe ndababwira ngo ukajya ahantu ugasanga umuntu yashizemo tentire undi yashizemo veri undi yashizemo jone warangiza ngo uvuke Imana ivugana nawe ngibyo bintu naga Imana ibikunda kandi we washizemo kanto none se Imana ibona umutuku ntibona umukara iyo ni Imana ki yes undashyiramo kanto nyamara kanto ni tentire iri black wowe ukamucurubanza ngo biriya bintu mushyira mu twe ngo bitukura ngibyo ni ibiki wewe washyizemo kanta ntukajye ubacura urubanza ntabwo Imana yacu ari Imana y'imisatsi ntabwo ari Imana y'imyambaro haleluya ni Imana y'imbaraga ni Imana y'agakiza ni Imana ireba nk'uko abantu batareba rezo taya manda paya zetekere puta reza ngaya man paya zekini paya zalavai haleluya Imana ireba nk'abantu ninde wababeshye abantu benshi bahanura muri doctrine mu mahame yabo ntago bari bica Imana ivuga iki buri wese imirongo bashyizeho iwabo niyo hanuriramo kandi ntago ariko kuri oya no ibyo ntibazababeshye haleluya bitewe n'imico iwabo ba Petero bari fite amadoctrine menshi cyane yeba yafite aragenda ageze kwa Koneli yagiye yikandagira hatagira umubona agezeyo aragenda gerayo bamubwira yabasuzuguye sha bamuha intebe yabasuzuguye arica ariko arabasuzugura cyane Koloneli yaramubwira amubwira byose arangirira abwira Petero ati nyakubahwa aba bantu bose urimo urareba bategereje kumva icyo uvuga Petero Imana iramusanga imukuramo doctrine imukuramo amahame Petero aterura amagambo aravuga ngo ni ukuri menye neza yuko Imana itarobanura ku butani ahubwo mu mahanga yose paya zatakini bo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka iramwemera mu mahanga yose bantu benshi bahagaze muri doctrine njye naje kukubwira Imana yambwiye ngo nkubwire ngo urashoboye ntucike intege urashoboye Imana igiye kugukora uyu mugoroba hari izindi mbaraga ugiye kwambara hari andi mavuta ugiye guhabwa hari ubundi buzima ugiye kwinjizwamo Bibiliya iravuga siko bizahora kuba mutegereje na paya zotaki ntago ariko mienevo ntago ariko zotaya manda ntago ariko bizahora natwe twari babi ninde waduciraga imanza igihe twari muri bya bindi ninde waduciraga imanza igihe twari muri bya bindi iyo uza kumbona kera iyo imana iza kuba abantu babaranyije
ariko ntireba nk'abantu ntireba nk'abantu ntagireba nk'abantu uwo bita ikigoryi imubona akashoboye Yesu ashimwe abantu bagucira baza bakagushyira hasi Imana ikubonamo umuntu hejuru hazaza wanyumvise neza njye ntarakizwa ntarakizwa njyewe muri karitsiye y'iwacu hari umudamu abibujumbura we yagiye muri babandi bajya kibeho bagikibeho kwa Maria ikibeho kubonekerwa aragenda ageze ikibeho ngo aryamye agira inzozi none ngo agiye kubona bona famiye y'iwacu njyewe nabo tuvukana ngo Yesu azambwa muri bari abana bose ndashaka kuri hano nzakoresha ndi umupagani amaherena imisatsi nashyize ibisuko buri kintu cyose amenyo na yashyizemo igikombe cyanizo bakagira ngo ni zahabusha ya baba we ariko mana we ye naragiye nagafata igikombe cyanido naiza ngafata supaguru nkajya muri chambre ngateramo cyanido neza hano najya muri kadrake twakubita umuziki bya bitara byakubita bakagira ngo boss avuye New America ya baba we wapi bwa hehe mujyose bakajya ngo ni zahabya bitara bya kadrake byakubita naseka bavuga tu tipe afite cash n'iryinyo rya zahabu ariko urumva imana ngo saramusanga arama ngo muri bari abana bose ureba uriya niwe ushaka kuzakoresha uwo mubyeyi arangabwira Yesu mu nzozi arambwira ngo hoya uriya mwihorere niwe kirara niwe udashoboye ni indaya ni mayibobo ni umujura Yesu aramubwira ngo uriya mubona ko adashoboye niwe nyeneye uriya abona ko ntacyo ari cyo iriya ndaya uriya mujura uwo niwe ushaka kuzakoresha abigira inshuro ebyiri zose izo nzozi ntabwo yigeze azimbwira ari mu Rwanda ahubwo yazimbwiriye Burundi Bujumbura igihe najyaga mu giterane arangije amenya ko nahaje arangije ukorera komeza uyikorera yaraguhamagaye arangije ambwira izo nzozi yagize mu Rwanda mpitamenya neza yuko uko Imana ireba siko abantu bariya Bibiliya mu Baroma haravuga ngo kubakunda Imana byose bifatanyiriza hamwe ko hazabiri bigisa haleluya none aravuga ngo abo yamenye kera abo ngabo yarabatoranije abo yatoranije yarabatsindishirije abo yatsindiye haleluya yarabahamagaye abo yahamagaye yarabatsindishije abo yatsindishirije yabahaye ubwiza urabe cyaki haleluya undi muntu na wigeze ndaka mbyite kuvu mu buzima bwa Yesu nigeze nyamu wapfumu ariko umupfumu twahuriye igisenyi umupfumu duhuriye igisenyi nisindiye mitsingi nari umusirikare nimbona yitwaye gutya narazezengeye turahura arahamagarika yaranyumvaga gusa abana be bakankunda akanyumva arangije arahagarara arambwira ngo pasi reka nkubwire ati reka nkubwire arambwira ngo amahoro yawe ari mu nzu y'Uwiteka Yes umupfumu yes niko yambwiye ibyo ngwa nuko na n'uyu munsi igisengera cyahari arambwira ngo wowe ibyo nkubwira uzakorera Imana ibindi byose nushaka kubyihorere arangira ngo kandi kine reka nkubwire ugiye gufugenwa hano mbonye uri bukazi turuma imyaka ibiri nyuma y'imyaka ibiri korera Imana kandi koko amaze kubimbwira nyuma y'iminsi 8 baramfunze mara imyaka ibiri mfunze akazi turoka imyaka ibiri urumva icyo kintu haleluya reka nkubwire ngo wasaga n'umuntu yongera kuri akora kuri Daniyeli ngo aramukomeza nawe akira imbaraga zo gukomera mu izina rya Yesu niwakira imbaraga mu izina rya Yesu reka dusenge Imana mwaguruke dusenge Imana hari ibyagukandagiye urabizi hari ibyaguhinyuje urabizi uyu mwanya ugiye kubibwira ko ushoboye hari ibyagufashe ijambo uyu mugoroba ugiye kubibwira ko ushoboye haleluya wowe nutinye bibiliya iravuga muri Yesaya ngo nutinye kuko ndi kumwe nawe ntukebe kuko ndi Imana ya reka nkubwire ngo uyu munsi wa none mukobwa uri hano musore uri hano mugabo mugore uri hano uyu mwanya ibyagufashe ijambo ugiye kubibwira ko ushoboye haleluya paya zakini meneta ya mandalita kashaka yavaya reka dusenge mana data wa twese ukomeye
Imana igira neza, Imana y'imbaraga, Imana y'ubutware. Aya taya manda zakini boya. Uyu mwanya wa none turakanyaga ibyadukanyaze, turakandagira ibyadukandagiye, tumenaga imbaraga z'abadayimoni, ibyadufashe ijambo, ibyo turabyirukana, ibyadufashe ijambo, ibyo turabisiribanga, ibyo turabinanije, ibyo turabivunaguye mu izina rya Yesu. Imbaraga z'Imana, aya taya manda, nizo nizigaragare, n'utubere byose. Paya zekini boya, imbaraga zawe nizirwanire abasore bari hano, zirwanire abakobwa, zirwanire abagabo, zirwanire abagore, imbaraga zawe nizigaragare, imigambi y'abadayimoni itsindwe. Paya zekini boya, ibyadutangije be, aya taya manda, ibyo turabisiribanga, ibyaduteye ubwoba turabitwika, ibyadufashe ijambo turabimenaguye mu izina rya Yesu. Urakoze Mwana, turagushima, ntushyirwe hejuru mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe umugisha.